Umugoroba mwiza nshuti bakunzi ba Rayonsports, nshuti bakunzi ba Gikundiro, turi live mu Nzove mu myitozo irangiye kuri uyu mugoroba wo kuri wa kabiri. Mbazaniye amakuru agezweho muri Rayonsports, ariko aya makuru mu by'ukuri ndasaba ko abantu bayumva bayitondeye kuko n'amakuru ngiye gusa no nibaza ibibazo bitandukanye, tugamije kurebera hamwe ese ikipe irimo iritegura gute kwinjira ku isoko ry'igura n'igura ni donc ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi mu by'ukuri mu kwezi kwa mbere tariki 3. Nkaba ngiye kwinjira rero cyane nganira cyane namwe ku ibaruwa imaze gusohoka mu by'ukuri y'ubuyobozi bwa Rayonsports butumizaho abayobozi b'amafan club bose ba Rayonsports, ariko noneho n'abayobozi ba Fanbase bose bakaba batumijwe. Kuki tumijwe? Ese noneho Rayonsports cyangwa se Meya Murenzi Abdara yemerewe gutumiza aba bayobozi bayoboraga amafan club ya Rayonsports ndetse na Fanbase? Ibi ngibi nimyibaza gutyo nujyongeye kure kuri kubera ko tuzi ko RGB nk'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere baseshe ku mugaragaro ndetse navuga ko bahagaritse ibijyanye n'amafan club muri Rayonsports ndetse na Fanbase. None se kubera iki Meya Murenzi Abdara yatumijeho iyo nama? Izaba ryari? Ngiye kugarukaho cyane, tunibaza tuti izabigamije iki? Tubijyana muri cyane rero, ariko ubwo ndaza iyo ngaba iraba ari ingingo ya kabiri. Ingingo ya mbere ndaza kwambaganirira kuri imyitozo Rayonsports ishoje, abasore bose bameze neza cyane. Ungura mubona cyane Bediro Kando Bigirimana, uramubona witwa Tangwe Gloire Ngongo, urabona abasore ba Rayonsports bose kabisa bari mu ngamba. Ubwo rero mu nkundire tubiganireho muri aya makuru, mbereka imyitozo kwigenze mu mugoroba. Mu by'ukuri mbashimire mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Tuza TV, mbashimire mwese mwamaze kudusangiza ibitekerezo ndetse muraro kubifuriza impera z'umwaka nziza, tunitegura kwinjira mwutaha tumeze neza cyane. Uwiteka komeza duhundagaze imigisha ye, kandi mwe mwese aho muri hose mukomeze munogerwe n'ibyiza byose Imana itanga, abari mu Rwanda no hanze yarwo. Ariko reka mite mbatama kakamari nze ndambura amakuru ku buryo burambuye. Bakiriya bacu dukunda, numbazana inzu nziza cyane mu karere ka Nyanza umurenge wa Mukingo, ahantu heza cyane hitaruye kandi hari amafu n'amafunguro. Ni inzu nziza cyane yubakisha amatafari kuva hasi kugera hejuru, ifite igipangu kinini cyane, ifite parking y'imodoka, ifite ahantu wahinga imboga, ibiti by'imbuto, n'ahantu heza cyane watura ugatuza kandi ukumva umerewe neza n'umuryango wawe. Reba imbere mu nzu, ikintu bita plafond gypsum, ndetse ifite salon na salamanje nziza cyane, ifite ibyumba 4, douche 2 na toilette 2 mu nzu, ifite igikoni ndetse na stoke. Wala, iyi ni inzu watura mutuje, ibazana nuko itari guhenda. Reba igikoni cyawe neza cyane, ni igisirimu n'ugusuye agasanga musobanutse. Mbega inzu nziza cyane, ibaze ko ifite annex ikagira ikigega cy'amazi, aho banika imyenda, hafi y'ibitaro neza bya Gatagara, iruhande rwo bagiye kubaka ikibuga cy'indege hano mu Ruhango. Ifite ubuso bunini cyane bungana metero kare 1377. Ni inzu nziza, ngwino nyikwihera miliyoni 45 gusa. Yes, inshuti zanjye kandi inshuti za Tuza TV, inshuti za Rayonsports abayikunda mwese, iyo ni imari mbambahaye rero mbambarabuye. Muntu ufite amafaranga yawe yaheshe icyubahiro, yaheshe agaciro, wigurira imari neza cyane ahantu hari ibikorwa remezo kandi hakomeze gutera imbere mu buryo butangaje cyane. Reka twigarukire amakuru agezweho muri Rayonsports. Namaze kuba ikaze, netwe MC John Brian ku bantu tubanya bwa mbere, abashyashya mwese murakaza neza, abo dusanga bateye agatebe ningurana tuwaka muri salle. Ubu ni nkugeza amakuru ya Rayonsports azira impuha. Nivriye mu Nzove mu myitozo irangiye mu mugoroba, umutoza Bruno Ferri yakoranye n'abakinnyi mu gitondo imyitozo, ubwo na staff yose birumvikana. Yewe ni mugoroba nabwo barakora, ngo bakoze banje bajya hariya muri handi baryama hariya muri za nyubako zabo, bamwe bambarira bafitemo n'ibitanda bararyama, abakinnyi bararuhuka. Saa 9 barongera bagaruka myitozo. Bruno Ferri ari mara kuba abasore mwambari Serge nta kuva ku kibuga. Rayonsports mirakora imyitozo kuko ifite intego byanze bikunze, ariko nta mugayo, irabizi ko ifite task ikomeye cyane. Uretse ikipe ya AS Muhanga navuga ko yoroheje, wenda ishobora kuzahura nayo mbere yo kwisoza fazare. Iyi ni imikino itatu isigaye yose irebye n'abiyaza yitakaza. Uti niye mikino rero? Ni imikino irimo uwizakina n'ikipe ya Melek, umukino wizakina n'ikipe ari Hilal Sport Club Omdurman, iyi ngiyi imizi kubita umuba wabyo. Ni umukino izakina n'ikipe ya Mukura, nabwo izajya mu karere ka Huye birumvikana kuri stade Kamena. Mbere yuko Rayonsports isoza fazare niyo mikino isigaje, birumvikana ko igomba kwitegura cyane, kuko ko umutoza amaze kugenda abona amadeshe nk'uko yabivuze, amadefo ari mu mikino ya Rayonsports mw'iyi minsi niho kinarimo yitaho. Hano baganira, abanza gusenga Imana, rwose nanabikunze, ubundi
abasore bagafata agapira bakagatangira ukanobagiza rwose. Ikindi kintu umuntu yakwishimira nuko Rayonsports ngo ifite imipira ihagije. Ubona ko umutoza yarageze mu Nzovu batese mukoresha imipira 7 habaye iki cyangwa 10. Muza n'imipira myinshi ku buryo buri mukinnyi wese akwiye kuba afite umupira we arimo agenda akoresha. Ubona ko abasore bose bameze neza kandi barabakamura mu rwego rwuzuye kabisa. Hanyuma rero ubwo ninje na makuru ni imyitozo yagaragayemo abakinnyi bose ba Rayonsports uretse Nganye utaraviva muri Senegal, uretse witwa Aziz Baza wabazwe kuwa gatanu, ndetse n'uwitwa Yigitaraganya nawe wabazwe ku munsi w'ejo kuwa mbere. Abandi bose bakoze imyitozo neza cyane. Abanyezamu barimo Dirisa Kuyate barimo Mugisha Yves ndetse na Pavel Nzira bose bameze neza cyane mu myitozo. Hanyuma abakunzi ba Rayonsports nagarutse ku musore witwa Charles Otibo uriya witwa Konde, umusore wakina mu ikipe yitwa AS Otoho yo mu gihugu cya Afurika y'Epfo, defenseri ukomeye cyane kandi ukora amakuruwari yose akayikontorora, ukina mu ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville. Bivugwa ko azagera mu Rwanda kuwa 4 hashyira kuwa 5 mu ijoro ryaho aribwo azagera i Nyarugenge. Bizaba yamaze kuba tariki 2 mu by'ukuri. Uwo ni umusore biteganyije ko Rayonsports igomba guhita imusinyisha mu bubi no kubwiza, kuko ni umusore Rayonsports bamaze kumvikana, kereka wongeye kwivangamo rwaserera nk'imwe yabaye kuwitwa Jules Ahoma nayo itararangira. Ariko umusore ukina kuri iyo kuruwari yo ku ruhande rw'ibumoso akaba yamaze kumvikana Rayonsports. Nabigarutseho bihagije wenda se nshaka kubitindaho. Cyo kwibaza ari kimwe, ubwo Rayonsports isigaranye abaye bakinnyi ishigaje kuzana, dore ko n'uwitwa Jules Ahoma batarakuraho amaso, kuko mwibanga rikomeye cyane amenye ko ubuyobozi bwa Rayonsports bwo kugenda bwegeranya umusanzu gake gake kugira ngo barebe ko bagiza nibura $20,000 baguriye rutahizamu amaze kugaragaza nawe ko afite ubushake bwo kuza muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Rero tubitega amaso turebe ko bizagenda, kubera ko byose ni ikibazo cy'iminsi gusa tukamenya neza uko bimeze. Mwumvize kandi ko Rayonsports yavuganye n'umudefansi yitwa Faustin. Mu by'ukuri ntabwo Rayonsports irabyo officializa nka ekipe, ariko Faustin Usengimana ni umwe mu bantu bagiye bahwihwiswe uyu munsi mu itangazamakuru. Ariko jyewe ndi mu Nzove sinigeze numva akanunu kavuye mu buyobozi, wenda ngo nabona umuyobozi wanyemerera ayo makuru ko baganiriye na Faustin, kuko abantu bakurikira umupira w'amaguru bazi ko Faustin amaze igihe adakina. Wenda aba ari umuntu wigeze kuba akina, ariko sinakeza ko mu kwa mbere haza umukinnyi ukwiye kuza kuba bongera gushitura impano ye. Hakwiye kuza umukinnyi uri active akaza ahita akomereza aho abandi bari bagereje. Bitari byo Rayonsports yazisanga yongeye kujya mu matsa, yongeye kwisanga mu bibazo, igura abakinnyi itazakenera, ugasanga baguzwe n'ubundi bari munsi y'abahasanzwe. Byaba ari ikinego ku ngoma ya Murenzi, byaba ari ikinego kuri komisiyo ishinzwe recruitment. Ibyo wenda reka nizere ko bitazabaho. Hanyuma reka nigarukire ku itangazo risohotse, abantu ntabwo muraribona, ariko anytime muraje muribone, kuko ubuyobozi bwa Rayonsports bwamaze kuba butumiza inama n'abayobozi b'amafani club bose ba Rayonsports ndetse n'abayobozi ba Fanbase ya Rayonsports. Ni inama iteganijwe kuzaba saa 9 ku itariki 3 z'ukwezi kwa kangahe kwa mbere, ikazabera ku biro bya Rayonsports aho bikorera neza cyane hano mu karere ka Nyarugenge, birumvikana mu Kiyovu cy'abakire. Ni inama ngo inyungurana bitekerezo niko bayitumijeho bavuga. Gera hano nahise nibaza, iyo nama nyungurana bitekerezo iremewe n'abayobozi b'amafani club ndetse n'Fanbase, kandi RGB yarasibye izo nzego? Ese Abdara yabatandukiriye amategeko cyangwa afite nawe izindi imbaraga ziri kumusapotinga, dore ko twumva ko ruri gukinga babiri ikibazo cy'ubushobozi muri Rayonsports kigoranye, kandi birumvikana bakwiye kujya inama bagashaka ubushobozi bwo gusinyisha abakinnyi Rayonsports bose ikeneye kandi ibura. Ubwo rero nka Tuza TV turi tayari cyane gukurikirana icyo kintu, tumenye ibyo nama n'ikizakigwamo. Gumana natwe ukore subscribe dukomeze kubana cyane. Reka mashimire, ndagaruka mu yindi video mu kanya.